nabana bashasha muri gahunda ya equipe nationale bafite ishaka ryo kugira ngo bahatanire kuzabona imyanya yo kujya mu equipe izakora urugendo ijya muri Tunisia ariko ikindi kandi ni ibintu bishasha kwitoreza imbere muri gymnase kuri bo urasanga nyine bagenda bamenyera gake gake ya ikibuga kiza mu kindi na abahungu beza bafite potential ariko kandi bafite na skills ndetse bafite n'ubushake bwo guhatana bwo gukina barashimishije turahera uyu munsi kugeza ku itariki 12 ni igihe gitoya ugeranije n'imyiteguro ibikenewe ariko tuzi neza ko baba bamaze iminsi bakina mu marushanwa y'amashuri ndetse naho batangiriye vacances tujya kugira ngo tubatoranye byabaye ngombwa ko tugenda tubasura aho bakorera imyitozo mu matori atandukanye ariko turaza kwibanda ku bijyanye na game like kujya mu buryo bwa ambiance yo gukina gutinyuka gukina no kwirekura mu buryo bwo gukina icya mbere nuko nashimira abayobozi aba ba federation ndetse na ministeri ya sport badufashije kugira ngo iyi gahunda nayo ijye muri gahunda z'uyu mwaka ngashimira n'abanyarwanda muri rusange bari kudushyigikira ababyeyi batwohereje abana ndetse n'ababashyigikiye bose uburyo utumwa natanga ni kutuba hafi bakadushyigikira bakadusengera ndetse bakatwifuriza gutsinda natwe tugakora cyane.